imbaga itabarika y'abakristo n'abihaye Imana kuri wa gatanu nibwo yasezeraga bwa nyuma Musenyeri Dominiko Ngira Abanyiginya wari umaze imyaka 79 y'amavuko irimo na 53 yaramaze aho isakaramentu ry'ubusaseridoti mu muhango wabereye muri paruwasi katedrale Notre Dame de la Conception ya Nyundo ahari abakristo benshi ndetse n'abihaye Imana barimo abo yigishije ndetse n'abanyeshuri bo mu bigo bya Kiliziya Gatolika barimo nabo mutsinda n'intore mutagatifu Piyo wa cumi ya Nyundo bafite umwihariko wo kuvuza fanfare nk'umurage bahawe n'iyo ntore y'Imana. Musenyeri Ngira Abanyiginya azize uburwayi bwari bunamumaranye imyaka ikabakaba 30 kuko kuva mu 1998 aribwo yatangiye kurwara nk'uko byatanzwe ubuhamya na Padiri Rurange Ndahayo Rector w'iseminari ntoya ya Nyundo. Kuko azize indwara yatangiye cyeke kubera mu mwaka w'1998 yagize urwaye rw'ikirenge muri 2004 arwaye diyabete muri 2008 nk'uko byagarutsweho na benshi. Musenyeri Ngira Abanyiginya yaranzwe no kwihangana kuko yagiye ahura n'ibibazo bikomeye birimo n'ibya politiki nko mu mwaka w'1973 aho Abatutsi bamenyeshwaga mu Rwanda abihonotse agaruka gukomeza abandi ndetse yanatangiza gahunda ya Ndumya Rwanda. Muri icyo gihe yumvisha abaseminari ko bose ari bamwe nta mpamvu y'amacakubiri nk'uko abagereraga icyo gihe babitanze ubuhamya ndetse bakabihuriraho nabo yarakibereye umurezi kugeza atabarutse. Ikintu yakoze nuko yaravuze aciteka turi hariya muri salle d'etude ati ndabamenyesha hano muri aba seminari muri abanyarwanda nta bwoko mufite. Umuvugizi wa Kiliziya Gatolika mu Rwanda akaba n'umushumba wa Diyosezi Gatolika ya Butare Musenyeri Philippe Rukamba avuga ko Musenyeri Ngira Abanyiginya abasigiye umurage mwiza urimo no kuba agera umuhimbyi akaba n'umuririmbyi w'indirimbo zihimbaza Imana. Yabaye umupadiri w'intangarugero, umupadiri mwiza aho yabaye hose. Cya kabiri yabaye umuntu wo mu burezi cyane, yari umuntu w'umuhimbyi, yari yahimbye indirimbo nyinshi cyane. Uyu mushumba akaba yashyinguwe mu seminari nto ya Nyundo aho asa n'uwabaye ubuzima bwe bwose. Jean Claude Kwizera, mu Karere ka Rubavu.